akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose buwembura imitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima riga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Turagushimye data wa twese uri mu ijuru, tugushimira imbabazi zawe n'urukundo rwawe byakomeje kubana n'ubugingo bwacu twese uhereye tukivuka n'ubu agatima karacyatera kuko wabyemeye. Turabigushimiye ngo bihimbarizwe. Tugeze mu mwanya wo kwiga ijambo ryawe, utube bugufi duhe umwuka wawe wera, ijambo ryawe rigira umwanya muri twebwe kandi uduhe gufata imyanzuro myiza yo guherera mu ruhande rwawe, ntituzasoza neza tutaguye isari, tuzabishimira izina ryawe. Muri aya masaha ubare n'itoro ryawe ku isi, abafite ibibazo bitandukanye kandi bitari bimwe ubabere igisubizo. Twese uduhe ko kunambaho amagambo tugiye kwiga uyaharature mu bwenge bwacu, ngaho byose biuko ushaka tubigusabye mu izina rya Yesu, amen. Reka dushime Imana yacu kuko tugize amahirwe yo kongera kurama no guhumeka, ndetse tukaba twongerewe n'uburame. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana, ijambo ritubwira ngo akamaro k'amasengesho. Ni byiza kugira ngo tubisobanukirwe, ndetse ni na byiza kugira ngo abantu babimenye. Nanone kandi birakwiriye ngo bisobanuke neza, abantu be kujya babyitiranya. Ntabwo turiga uburyo bwo gusenga kuko tubyinjiyemo byadutwara umwanya muremure, ahubwo turita ku mumaro w'amasengesho. Ntabwo turasobanura ko tudakwiriye gusenga dusubiramo amagambo hato na hato, nabyo ntibikuriye mu gusenga. Ntabwo tujye gusobanura ko twasenga uri gusenga n'uri gusengerwa bose bavuga, ibyo ntabwo tubifitiye umwanya. Ntabwo tujye gusobanura ko tugomba gusenga amazina y'Imana yose tuyavuga, ibyo ntabwo bikuriye mu isengesho. Nanone kandi ntabwo dukwiriye gusenga Imana dukekeranya. Ijambo rikunda gukoreshwa bati niba twagucumuyeho, niba hariho ibyaha twakoze ubitubabarire. Iyo misengere ntabwo ikwiriye. Nta nubwo dukwiriye gusenga turi kwigerezaho ngo twirohe mu by'Imana itemera no mu byo ijambo ry'Imana ritemera, hanyuma ngo dutabaze Imana tunayisabe ko yaturinda. Nanone kandi ntabwo tugiye gusobanura yuko abantu bagomba gusenga bibwira ko bagomba kubona imigisha y'Imana gusa, ariko badatekereza ko nabo bagomba kugira uruhare cyangwa se gusohoza iby'Imana ibagombera. Icyo tugiye gusesengura gusa ntabwo ari byo ngibyo imiterere yo gusenga, uburyo abantu bagomba gusenga isengesho rigufi kandi ryahuranije. Ndetse no mu gitabo cy'ibihamya haranditse ngo hari abantu basenga amasengesho maremare cyane ananiza, ngo ku buryo agora abasengerwa kugeza ubwo asoza bakumva bararuhutse. Icya kabiri, ngo hariho n'abajya basenga bagasenga amasengesho bameze nk'abari kongorera, ku buryo abasengerwa batumva ibiri kuvugwa bakikiriza amen risobanurwa ngo bibe bityo, nyamara ibiraba bityo batazi ibyo ari byo. Birumvikana ko ntidukwiriye gusenga tuvuga amazina y'Imana yose. Ntidukwiriye gusenga dusubiramo amagambo hato na hato. Ntidukwiriye gusenga dusengera abantu nabo barimo kwisengera ngo wumve amajwi arimo kujujura mu materaniro. Nanone kandi ntabwo dukwiriye gusenga amasengesho maremare
ananiza, ndetse haranditse ngo isengesho ryo mu ruhame iminota 2 cyangwa 3 irahagije. Nanone kandi ngo Satani ajya yishima kanezezwa iyo uri gusenga abari gusengerwa batumvise amagambo n'icyerekezo cyuri kubasengera. Ikindi kidakwiriye, ntabwo dukwiriye gusenga twireherezaho. Umuntu ari gutekereza ibimukwiriye gusa, Mana umpa ibyo kurya, ibyo kwambara, abana banje, kuruta gusaba ngo nawe uhinduke umugisha ku bandi. Ibyo ntabwo turabyinjiramo kuko umwanya wabyo ntabwo tubufite. Ahubwo tugiye kureba neza umumaro w'amasengesho no kuntu gusenga ari ngombwa, n'imbogamizi cyangwa ibiza bishobora kuza ku bantu birengagiza gusenga. Reka dusome mu gitabo cya Bibiliya. Muri uyu mwanya ndasoma igitabo cya Petero wa mbere ibice 5, ndasoma umurongo wa 8. Hariho ijambo ryo gutekerezwaho. Birakwiriye kugira ngo abantu babyumve neza. Petero wa mbere ibice 5, ndasoma umurongo waho w'8. Haranditse iri jambo rikomeye cyane rivuga riti: reka mpere ku murongo wa 7, muyikoreza amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe. Mwirinde ibishindisha, mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwaconshomera. Ijambo ry'Imana ritubwiye neza uburyo tugomba kwikoreza amaganya yacu Imana. Ntabwo ari iby'ubwenge kubwira amaganya yawe undi nawe ufite amaganya ye utazi uwo yayabwira. Icya kabiri ni ukumenya neza ko tugomba kwirinda ibishindisha, ibiyobyabwenge by'uburyo butari bumwe. Icya gatatu ni ukuba maso. Icya kane ni ukumenya neza ko Satani azerera nk'intare yivuga kandi abarimo gushaka uwo aconshomera. Reka dusome n'igitabo cy'Abakorinto ba 2, ndasoma umurongo wa 11. Haranditse ngo ni ibice 2, umurongo wa 11 haranditse ngo kugira ngo Satani atagira icyo dutsindisha kuko tutayobewe imigambi ye. Imigambi ya Satani ni uguconshomera abantu, ni ukubatwara, ni ugutuma barimbuka, ndetse ni ukugira ngo abantu bazaje kuvumba umuriro wamuteguriwe, yere kuwinjiramo wenyine, ahubwo azaba afite abayoboke bamusanze, kandi benshi cyane n'abazaba barirengagije gusenga. Reka twite cyane kuri iri jambo. Ni byiza ngo tubisobanukirwe, ni byiza kugira ngo tubimenye yuko tugomba kuba maso, yuko tugomba gusenga, yuko tugomba kwirinda ibisindisha, yuko tugomba kumenya imigambi ya Satani. Kandi uburyo bwo kubitahura nuko tugomba gushaka imbaraga irenze twebwe kugira ngo dutsinde uwo mwanzi uzerera nk'intare yivuga arimo gushaka uwo aconshomera. Ndasoma amagambo ntekereza ko adufasha cyane mu gitabo cy'uburezi. Hari amagambo nsoma ku rupapuro rwaho rwa 292. Birakwiriye ngo tubanze turebe impamvu yo gusenga, kandi koko nibwira ko ibimenyetso byamaze kuboneka. Nuko amaganya yacu ni menshi, turi mu isi y'amaganya. Birakwiriye ko amaganya yacu tuyikoreza Imana mu buryo bw'amasengesho. Birakwiriye ko tuba maso mu buryo bw'amasengesho, ndetse tukamenya neza n'imigambi ya Satani. Reka nsome 292. Umuvumba utarigeze kubaho uri kwigarurira isi. Nicyo gutekerezwaho. Umuvumba utarigeze kubaho uri kwigarurira isi, binyuriye mu kwinezeza, mu gushaka ifaranga, mu kumaranira ubutegetsi no guhirimbanira kubaho. Harimo imbaraga iteye ubwoba
yonona umubiri, ikonona ubwenge, ikonona n'umutima. Imana iravugira hagati muri iryo hubi ry'ibisazi, iradusaba kujya hiherereye ngo tuvugane nayo. Ngiye intandaro yuko tugomba gusenga. Ku isi hariho ibitero bigeze muri bino tumaze gusoma, nubwo turazamuka tukagera kuri byinshi, ariko reka tubanze twongere tubitekerezeho. Kwinezeza, gushaka ifaranga, kwinezeza, gushaka ifaranga, kumaranira ubutegetsi, guhirimbanira kubaho, harimo imbaraga iteye ubwoba, yonona umubiri, ikonona ubwenge, ikonona n'umutima. Bana b'Imana muduteze amatwi, ngo bitewe n'iyo mpamvu abantu bamaze kuba nk'abasazi, niko handitse ngo kandi muri ibyo bintu bimeze nk'ibisazi byigaruriye iyi si, ngo Imana irimo kudusaba kujya hiherereye ngo tuvugane nayo. Imana iravuga iti nimworoshye mumenye ko ari njye Mana. Iri jambo rirakomeye cyane. Hari amagambo ntekereza ko ari mu gitabo cyitwa Ibihamya, ndasoma umuzingo waho wa kabiri, Ibihamya umuzingo waho wa kabiri, ku rupapuro rwa 23, hari amagambo ntekereza ko aradufasha cyane kuri iyi ngingo yacu turiho, itubwira neza ko impamvu nyamukuru yuko gusenga ari ngombwa. Abantu benshi cyane bajya bagaragaza iyi miterere muri ubu buryo bwo guhirimbanira kwinezeza, gushaka ifaranga, kumaranira ubutegetsi, guhirimbanira kubaho, ngo byonona umutima, bikonona ubwenge, bikonona n'umubiri. Imitima y'abantu yamaze kononekara, ubwenge bwabo bumaze gucupira, n'imibiri yabo imaze guhindana, kandi icyabyishe nibiriya tumaze gusoma. Ariyo mpamvu ngo tugomba kujya hiherereye ngo tukavugana n'Imana. Mu gitabo cyitwa Ibihamya umuzingo wa kabiri, page yaho ya 23, hari amagambo ari kutubwira ngo si aujourd'hui tout ce qui se disent chrétiens au lieu de parler des défauts des autres, s'examiner pour voir ce qui en eux-mêmes a besoin d'être corrigé, l'état de l'église serait meilleur. Baravuze ngo iyaba muri iyi minsi abavuga yuko ari abakristo mu cyimbo cyo kuvuga amafuti y'abandi, yabaye bisuzumaga bo bwabo ngo barebe muri bo ibikeneye gukosorwa, ngo itorero ry'Imana ryaba ryiza kuruta uko rimeze ubu. Hepfo hari amagambo nari nshaka cyane afitanye isano n'iyi ngingo turiho. Twahereye ku kantu katubwira ngo impamvu yo gusenga ni iyihe. Nuko Satani ari kuzerera nk'intare kandi ashaka uwaconshomera. Nuko abantu bafite amaganya, ntabwo babayeho neza, ntibabayeho ko bashaka, ntibatuyeho aho bashaka, imishinga yabo ntibayeho nk'uko bifuza, abana babo ntabwo babaye nk'uko bifuza ko babaho. Dufite amakuba impande zose, biratumye ngo tugomba kwegera Imana tukavugana nayo. Hari amagambo akomeje atubwira ngo certains sont honnêtes si cela n'écoute rien. Hariho abantu bifuza bashobora kubinyanga mugayo ariko ntacyo bibasabye. Mais si la dissimulation rapporte davantage, ils oublient l'honnêteté. Ariko iyo kwiyoberanya byabahesha kugera ku cyo bagambiriye, ubunyangamugayo barabwibagirwa. Or l'honnêteté et la dissimulation ne vont pas de pair. Ariko kandi ubunyangamugayo no kwiyoberanya ntibijyanirana. Elles ne peuvent s'accorder car elles n'ont rien de commun. Ntabwo bishobora kuzuzanya kubera ko nta na hato bihuriye. Rien est le vrai prophète de Dieu.
kwiyoberanya ni umuhanuzi Rine est le vrai prophète de Dieu. Baravuze ngo ubunyangamugayo ni umuhanuzi nyakuri w'Imana. L'autre celui de Baal. Kwiyoberanya ni umuhanuzi wa Baal. Ijambo rirakomeye cyane ryo gutekerezwaho yuko kwiyoberanya ndetse n'ubunyangamugayo ntibyajyanirana, nta naho bihuriye. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo kwiyoberanya ni umuhanuzi wa Satani, ni umuhanuzi wa Bari, naho ubunyangamugayo ni umuhanuzi w'Imana. Muri iri hirigita ryo gushaka kwinezeza, gushaka ifaranga, gushaka ubutegetsi, yewe guhirimbanira kubaho, iri jambo bise la dissimulation, kwiyoberanya, kwishushanya, kwihinduranya, ku buryo ubunyangamugayo bubambwa, ngo bitumye abantu benshi bononwa imibiri, bononwa imitima, ndetse n'ubwenge burahindana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana riravuze ngo muri ibyo bintu bimeze nk'ibisazi, Imana iri kurarikira abantu bayo ngo baze bavugane nayo. Reka twihute cyane tuje hirya mu gitabo cyitwa Rarama urebe hejuru. Rarama urebe hejuru, ndasoma urupapuro rwa 14, naho hari andi magambo yo gutekerezwaho. Rarama urebe hejuru, urupapuro rwaho rwa 14, hari amagambo ntekereza ko adufasha cyane. Urupapuro rwa 14 n'amagambo yo gutekerezwaho cyane. Haravuze ngo, haranditse ngo certains qui se disent chrétiens ont besoin d'une véritable conversion. Hariho benshi cyane bavuga yuko ari abakristo ariko bakeneye ihindukanya kuri. Ils révèlent que Dieu les accepte et ils prient d'une façon désinvoltée pour demander à Dieu de les accepter. Et à côté de cela, la part d'Dieu, leur mondanité et leur égoïsme, la façon dont ils volent Dieu, leur ferme la porte d'accès au Seigneur. Aya magambo arakomeye cyane nayo gutekerezwaho. Hariho benshi bavuga yuko ari abakristo ariko bakeneye ihindukanya kuri. Bifuza yuko Imana yabemera, barasenga bahendahenda kugira ngo Imana ibakire, nyamara impande yabyo gukunda indonke, kwifuza gusa n'isi kwabo no kwikubiraho kwabo n'uburyo biba Imana byabafungiye urugi rwatumbagera kuwiteka. Ndasubiramo iri jambo rikomeye cyane. Gushaka indonke, gusa n'isi, kwikubiraho, kwiba Imana, ngo byabakingiye urugi hagati yabo bituma batagera ku Mana. La malédiction est suspendue sur leur tête à cause de leur égoïsme et de leur axe monde. Umuvumo w'Imana uzabagwa ku mitwe kubera kwikubiraho kwabo no kwifuza gusa n'abisi kwabo. Leurs prières sont totalement vaines en moi qu'ils ne se soumettent à la condition spécifiée dans la parole de Dieu. Iri jambo rirakomeye cyane. Baravuze ngo amasengesho y'abazakomeza kuba imfabusa keretse nibumva amahame akubiye mu byanditswe byera, ari byo jambo ry'Imana. Ngaho reka twongere tubibare. Dufite impamvu tugomba gusenga. Nuko isi imaze guhindana, kandi ibiri ku isi biri kwica hatatu. Biri kwica umutima n'umutima nama. Biri kwica ubwenge ni ugutekereza, kwanzura, gufata icyemezo no kugambirira ibyiza. N'imibiri, kandi iyo umubiri wacu ari muzima utuma duhesha Imana icyubahiro, utuma twigirira akamaro, utuma tubera abandi umugisha. Mu gitabo cy'uburezi niho handitse ngo umuntu urwaye ntacyo yakwimarira, umuntu urwaye ntacyo yamarira Imana, umuntu urwaye nawe nta n'icyo yamarira bagenzi be. Niyo mpamvu
birakwiriye ngo buri muntu wese agerageze asobanukirwe neza impamvu tugomba gusenga. Twari tumaze kugera ku ngingo ya 4 itubwira neza ko abantu bari guhirimbanira kubaho, bigatuma bashaka indonke, bagasa n'isi, bakikubiraho, bakiba Imana. Yewe hariho n'ibindi bibiri tugomba gusoma. Reka turebe hejuru kuri rwa rupapuro twari turimo dusoma, igitabo cyitwa Rarama urebe hejuru, urupapuro rwa 14. Haravuze ngo baravuze ngo bizagenda bite, ni gute à quoi servira-t-il de chérir un esprit d'orgueil et de prier pour obtenir l'humilité? Ni gute tuzakundwakaza umwuka w'ubwibone kandi tugahendahenda Imana ngo iduhe kwiyoroshya? Ibyo ni bidashoboka. Niba muri twebwe twarakundwakaje umwuka w'ubwibone, none turi guhendahenda Imana ngo niduhe kwiyoroshya. Kabiri, à quoi servira-t-il de rechercher avidement l'amitié et les applaudissements du monde et de prier pour demander l'amour divin? Haravuze ngo mbese bizatumarira iki gushakashaka n'umwete ubucuti no gukomerwa mu mashyi n'ab'isi, kandi tena ngo twongere dusenge dusaba Imana, dusaba ijuru kugira ngo ritwiteho ridukunde? Haranditse ngo mbese ntimuzi yuko ubucuti bw'isi budutera guhinduka abanzi b'Imana? None weho ufite inzara y'ubucuti no gukomerwa mu mashyi n'ab'isi, warangiza ugasenga ngo Imana iguhe gukundwa nayo? Icyo ntigishoboka. En quoi servira-t-il de nous laisser emporter par un caractère passionné et de prononcer des paroles qui ne sont pas dignes du Christ pour nous réclamer ensuite de sa patience? Baravuze ngo bizatumarira iki kwemera imico yacu igatwarwa n'irari, kandi tukajya tuvuga amagambo yamanjwe adakwiranye na Kristo, kandi tena ngo twongere gusabije kugira ngo ritugirire impuhwe? Baravuze ngo ce n'est pas de cette façon que l'on veille en priant. Ntabwo ari bwo buryo tugomba kubaho maso dusenga. La prière reste sans réponse car nous manquons de cette foi qui agit dans l'amour et qui purifie l'âme. Amasengesho atazakomeza kubaho ngo nta bisubizo tuzabasha tubona, kubera ko tubuze kwizera gukorera mu rukundo kandi kukeza umutima. Je vous le dis au nom du Seigneur, si l'Église se rêve par la force de Dieu en fait de faire face à ses responsabilités et reste agir toute la puissance de Dieu, l'Esprit du Seigneur sera déversé avec abondance. Baravuze ngo ndababwira mu izina ry'Umwami ngo iyaba y'abantu, iyaba itorero ryari rihagurukiye mu mbaraga z'Imana kugira ngo ribashe gusohoza inshingano zaryo kandi zemere imbaraga zose z'Imana, umwuka w'Imana wasukwa mu buryo bukungahaye. Umwuka w'Imana wasukwa mu buryo bukungahaye. Rero birashoboka ko abantu basenga, ariko imikorere yabo, imitekerereze yabo, imigambi yabo, ibyifuzo byabo, intego yabo bikaba ari kontrekare, bihabanye n'ubushake bw'ijambo ry'Imana. Barangiza bakicara bakivovota ngo mbese ni ukubera iki Imana itabasubiza, ni ukubera iki basenga Imana ntibyumve? Ijambo ry'Imana riratubwira ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Hariho ibintu byo gutekerezwaho. Iryo jambo ryanditswe mu gitabo cya Yakobo 5:16. Ni ibihe bintu by'ingenzi byo gutekerezwaho kugira ngo dutere intambwe itwerekeza mu bukiranutsi? Yenda mbere yuko dusoma ibi bintu tushaka kwirukankiraho, reka nsome ibimenyetso bigeze muri 5 biranga neza ubukiranutsi. Bana b'Imana, iyi ntambwe iyo tuyigezeho bituma
twasenga koko tuzi neza yuko Imana izumva amasengesho yacu. Ndasoma amagambo aboneka mu gitabo cy'imigani ya Kristo, ndasoma page yaho ya 43. Haranditse ngo kubera ko birakwiriye ngo umuntu yibaze niba ijambo ry'Imana rivuze neza yuko gusenga k'umukiranutsi kuzagira umumaro ari uko asenganye umwete, birakwiriye ngo mbe none ni ibihe byangombwa biranga umukiranutsi. Tujye gusoma 5. Nubu umeze utyo uzasenga kandi Imana izakumva. Haranditse ngo c'est que l'honnête est bon de parler dans la parabole n'est pas un cœur sans péché, car l'évangile doit être prêché à ceux qui sont perdus. Umutima utunganye kandi mwiza uvugwa mu mugani ntabwo ari umutima utarigeze ukora icyaha, kubera ko ubutumwa bwiza bugomba kubwirizwa abazimiye. Le Christ a dit, je ne suis pas venu appeler les justes mais des pécheurs. Kristo aravuga ati ntabwo naje guhamagara abakiranutsi keretse abanyabyaha. Lequel honnête est celui qui cède à l'action du Saint-Esprit. Wandike ngo rimwe, umutima w'inyangamugayo, umutima w'ubukiranutsi, umutima utunganye, icyambere ni uwiyegurira imbaraga y'umwuka wera. Niba wemera kwiyegurira imbaraga y'umwuka wera, ufite umutima utunganye. Umuntu ufite imbaraga y'umwuka wera ameze ate? Ngo yumva agambiriye kwatura icyaha cye, yumva agambiriye gushaka Imana, ngo yumva afite inyota yo gukunda ijambo ry'Imana. Reka nihute ku ngingo ya 2 iranga ubukiranutsi. Il confesse ses fautes, éprouve les besoins du pardon et de l'amour de Dieu. Uyu muntu ufite umutima utunganye yatura amafuti ye kandi akagaragaza ko akeneye imbabazi n'urukundo rw'Imana. Ni 2. 3. A le sincère désir de connaître la vérité et de lui obéir. Icya 3, aba afite icyifuzo nyakuri cyo kumenya ukuri kugira ngo akumvire. Icya 4, un cœur beau était un cœur qui en foi. Umutima utunganye ni umutima ufite kwizera mu ijambo ry'Imana. Icya 5, sans la foi il ne peut recevoir cette parole. Ntekereza ko ari icya 5, tutafite kwizera ngo ntabwo twashobora kwakira iryo jambo ry'Imana. Reka nongere mbisubiremo ko ari 5. Icya mbere, umutima utunganye ni umutima wirekurira munsi y'imbaraga y'umwuka wera. Icya 2, ni umutima watura amafuti kandi ukagaragaza ko ukeneye imbabazi n'urukundo rw'Imana. Icya 3, uba ufite icyifuzo nyakuri cyo gushaka kumenya ukuri kugira ngo akumvire. Igikurikiyeho cya 4, umutima utunganye ngo ufite kwizera, ufite kwizera mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo umuntu adafite kwizera ntabwo yashobora kwakira iryo jambo ry'Imana. Noneho il faut de l'écriture. Tekereza ko ninshake mengarukiye ahangaha. Reka twinjire hirya imbere. None se ni kubera iki twanga kuba bakiranutse imbere y'Imana? Ni kubera iki duhora twumva iby'Imana dusaba bitugoye? Kandi umuntu akumva agomba gusaba Imana kandi ikamusubiza, ariko ibyayigombera we akabirenza ingohe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro ariko iyo asenganye umwete. Tekereza ko tuvuze ibimenyetso biranga umukiranutsi, ariko kandi izi ntambwe 10 zituma abantu banga gutera kuri iyo ntambwe yitwa ubukiranutsi. Naho inshuti mukundwa unteza amatwi, ijambo turimo kuganira riratubwira ngo umumaro w'amasengesho. Reka turebe icya mbere gituma abantu banga guhinduka abakiranutsi ndetse bakabaho bashaka gusenga, bakabaho bivovota, bari mu murongo cyangwa mu murenge wabivovotera kuba Imana idasubiza amasengesho yabo.
ariko ntekereza ko iri jambo reka mbanze ndisome. Ni Zaburi ya 32. Zaburi ya 32 hariho ijambo ntekereza ko ridufasha cyane. Ndasoma umurongo wa 5. Haranditse ngo yego nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye. Naravuze nti ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye, nawe unkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye. Nicyo gituma umukunzi wawe wese akwiriye kugusengera igihe wabonerwamo. Igihe cyose icyaha wakoze ukizi ukanga kucyatura, igihe cyose inshingano ushinzwe gusohoza uri kuzirengagiza kandi uzi ko ari ngombwa, uzasenga Imana ariko uzasanga itariyo. Ijambo riravuze riti umukunzi wawe akwiriye kugusengera igihe wabonerwamo. Ni ukuri umwuzure w'amazi yisanzure ntuzamugeraho. Nshuti mukundwa unteze amatwi, niba uzi ntambwe uziteye byazagufasha kuba umukiranutsi, kandi ntekereza ko utazigera utsindwa. Reka nkubwire igituma dutsindwa. Nshuti unteze amatwi, muri uyu mwanya nawe bitekerezeho. Uraje uratera ngo nibyo, niba ubwenge bwawe n'intekerezo zawe ibyerekeye kuri iri jambo turimo kuganira muri uyu mwanya ritubwira ngo umumaro w'amasengesho. Icyambere gituma abantu batsindwa bagahora mu wa mbere ubutavamo, kudahinduka by'ukuri. Kudahinduka ariko by'ukuri. Yanditse mu gitabo Ibihamya umuzingo n'uwa mbere 275. Haranditse ngo iyo abantu bihaye Imana igice kandi bakaba mu isi igice, ngo baragenda bagahinduka abisi inshuro 99%, basigarana ubukristo kubera ko ariko bitwa, naho kureba, kuvuga, gutekereza, kugambirira no gukora byose n'abisi. Reka ndebe ko nyabona ayo magambo 275 n'amagambo ntekereza ko adufasha cyane muri iyi ngingo yacu itubwira akamaro k'amasengesho. Nicyo gutekerezwaho, ukibaza utese koko narahindutse, ariko se nahindutse by'ukuri? Nicyo gutekerezwaho muri uyu mwanya. Ntekereza ko aya magambo turaza kuyageraho. 275 haranditse ngo de nombreux chrétiens de profession courent le risque de perdre sur les deux tableaux, essayer d'être à moitié chrétien et à moitié monde, aboutit à appartenir au monde pour 99%. Abantu benshi cyane bavuga yuko ari abakristo, ngo bakunda kugwa mu kaga ko kuzimirira imbere y'ibyapa ibi bibiri. Icyambere kuba umukristo igice no kuba wisi igice, ngo bikazasoza babaye abisi inshuro 99%. Ngaho rero twamaze kureba neza mu bintu biri gutuma umutima, umubiri n'intekerezo bipfa, bigatuma abantu bararikirwa kujya guhendahenda Imana ngo bavugane nayo. Ni ibi bintu bigeze mu 10 twasomye. Noneho ijambo ry'Imana riratubwiye ngo kugira ngo tuzasenge turi mu mwanya wa Dawidi, yavuze ati nicyo gituma umukunzi wawe akwiriye kugusengera igihe wabonerwamo. Bwa mbere tugomba guhinduka by'ukuri, kandi guhinduka by'ukuri binyuranye no guhinduka by'igice. Kubera iki? Dusanze ko iyo uhindutse by'igice uhinduka uw'isi inshuro 99%. Rimwe risigaye nuko udasiba kujyayo, babona ugenda ariko ntibabona wahindutse. Icya kabiri ni ukubangamira umutima nama. Ni intambwe ya kabiri ituma dutsindwa.
amagambo tutarasoma bitewe n'umwanya dufite yanditse mu gitabo cyitwa Intekerezo, Imico n'Ubumuntu. Aravuga ngo hari abantu benshi cyane bagiye bashyirwa mu bigo by'abarwaye indwara zo mu mutwe kubera ko bacecekesheje imitimanama yabo igihe kirekire. Ibyo kuvuga ngo batabizi, ngo sinzabyatura, ngo sinzabivuga, ngo ntiyandagaza, ngo bitazagira gute, ushobora kuzasoza utababariwe kandi bikazakurangirana nawe ugiye ngo mu bigo by'abarwaye indwara zo mu mutwe. Izina namwe babita murarizi. Ntukazigere ubangamira umutimanama wawe. Icya gatatu ni ukwiyoberanya kubwo gutinya ingaruka. Turi ku bintu 10 bituma dutsindwa. Kwiyoberanya kubwo gutinya ingaruka. Ntekereza ko kutabitekerezaho ukabaho utyo gusukwa, mbese nukubera iki? Umushakashatsi umwe yaravuze ngo ijoro ryo gutsindwa, ijoro watsindiwemo ngo ni ryo joro ryo guteguriramo intsinzi yawe. Iyo watsinzwe ubwo nibwo buryo ubonye bwo gutegura uko uzatsinda. Umuswa rero iyo atsinzwe asubirayo. Reka nsubire ku cyambere. Icyambere ni ukudahinduka by'ukuri. Igihe cyose uzahinduka by'ukuri ni ukuri uzatsindwa. Icya kabiri ni ukubangamira umutimanama wawe. Twasanze ko uretse no gutsindwa gusa byazarangira ugiye mu bigo by'abarwaye indwara zo mu mutwe. Ko ntabwo babizi, niba ari cyaha nakoze ndi umugabo ngo madamu ubwo atabizi, niba ari cyaha umwana wanjye yakoze ngo ubwo ababyeyi batabizi. Icyo uwo mutimanama ujya kuza kera turi batoya, habaga igihe wakoze nk'akantu runaka, aho wicaranye n'umwana murumuna wawe cyangwa mukuru wawe, wajya kugira ijambo uvuga ati bya bindi mbivuge, ugahora. Wajya kugira icyo ugira hejuru ati bya bindi mbivuge, ugahora. Ugapfa we, ugashira, kubera ko ntushaka ko bimenyekana, ariko byananze byamenyekanye, urapfa kugashira. Kuzagera ubwo umutimanama wawushirira cyangwa se ugapfa bitewe no kubangamira igihe kirekire. Icya gatatu ni ukwiyoberanya kubwo gutinya ingaruka. Akavuga ati rero burya ningaragaza ko ndi umukirisitu uzasanga ari njye wiyenzwaho, ari njye usabwa, ari njye utirwa, ari njye ugira gute, mbega nzahinduka agatebo kayora ivu, ntabwo nzabona uko nkara ngo nereke abantu nanjye ko ntari uwo kuvugirwaho ibyo ari byo byose. Ubwo kutinya ingaruka zaza kugeraho uri umukristo ukiyoberanya uzatsindwa. Icya kane ni ukubura urugwiro. Hari abantu benshi cyane babura umukera. Hari ibyo njya numva abanyarwanda bari kuvuga ngo hariho ba nyirabarihima ba mujinya. Muzasome mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo haranditse ngo indwara nyinshi abantu barwaye ngo 1/2 cyazo cyazanwe no kubura urugwiro. Niba urwaye indwara 150 urwaye zakomotse ku kubura urugwiro. Niba ari indwara 5 nuko bamwe ngo bakagirira impungenge ngo ibyabo barabirya bishire, akavuga ati ndamureba igitsura. Niba yaragambiriye gucumbika arahita agenda, kandi yacumbika yararagukwigishiriza abana yangeso. Hari igihe umuntu agera iwawe akakwigishiriza umugore ukabona hariho bifashe, akakwigishiriza umwana ukabona kwa kukumenyera hari aho bifashe, ariko igitsura gitera indwara 1/2 cy'indwara njyewe ndwaye, abantu barwaye, hirya barwaye zakomotse ku kubura urugwiro. Icya gatanu ni ukutababarira ariko bikuye ku mutima. Buriya kutababarira ubikuye ku mutima hariho inzira 3 abantu bakoresha, kandi koko nawe unteze amatwi urasanga umuntu ukoresha aricyo aba atabikuye ku mutima. Bwa mbere hari igihe abantu bagirana bifu bagahangana cyangwa se bakagira ibintu runaka bapfa mukabunga, nuko mwarangiza mukagera ku mwanzuro wo gusabana imbabazi, kubera ko
ari kusaba imbabazi atabikuye ku mutima, n'undi nawe akaba ari kuzitanga atabikuye ku mutima, ayo majambo namwe murambwira ngo twarayumvise nubwo mutansubiza, ariko urabitekereza aho uri. Mu cyimbo cyo kubwira mugenzi wawe hemukiye ngo mbabarira narahemutse, ukumva aravuze ngo nambabarire, nkaho uri kumutumaho kandi mwicaranye, ubwo asabye imbabazi atabikuye ku mutima, n'uzitanze nawe akazitanga atabikuye ku mutima. N'ibindi reka mbe mvuze icyo ngicyo kuko nta mwanya dufite munini cyane. Icya gatandatu igituma dutsindwa ni ukutamenya uwo duhanganye nawe. Kutamenya uwo duhanganye nawe, buriya hari igihe umuntu yiyiringira, yiyizera, yibwira ko ari ikintu kandi ntacyo ari cyo. Birakwiriye ngo umanze umenye ngo ndinde kandi mpanganye nande. Iyo wamaze kubimenya neza, bituma utijandika ahantu uburinzi bw'Imana butabasha kukugeraho mu buryo bukoroheye. Ukigengesera umaze kumenya neza intege nke zawe ufite, ukirinda ibishobora kuba byakugiraho ingaruka, bigafatanya na Satani kukujyana iyo yenda kukujyana, cyane ko ngo ni intare yivuga ishaka uwo yaconshomera. Reka mbyihutane cyane. Icya karindwi ni ukubura amasengesho. Amasengesho akorerwa hane: ni mu muryango, ni mu mutima, ni mu rwiherero no mu ruhame. Ayo masengesho yabuze, ubwo intambwe yo gutsindwa kera bugeze mu wa karindwi ugana mu gutsindwa. 8 ni ukugaragaza ubunenganenzi mu byo ushinzwe. Niba ndi umugabo, ibyanjye ngomba kubikora, nzi neza ko ari ngombwa ko mbikore, bifitiye umumaro abanjye, bifitiye umumaro njyewe ubwanjye ku gaciro kanjye, kandi ahazaza hanjye nubwo navaho. Hari umugabo umwe wabwiye umugore we ngo nzaguhamya. Aramubaza ngo uzampamya ute? Ati njyewe nzaguhamya nkunyuze. Aramubaza uzampamya ute? Mbwira ndakwinginze. Aramubwira ati weho n'abana bawe mbo nzabahahira, nzabambika, nzabahesha heza, sinzigera ndya ibyanjye nyine, ibyiza byose mfite nzabibaha, nimfa muzarira amarira yanyu, namwe muzayahozwa no kuba mupfuye. Uko niko nzabahamya. Mu by'ukuri yumvaga ashaka kubabikamo ibyiza kugira ngo igihe cyose avuye impande yabo bumve neza, basa nkaho ari umwenda wambaye ugukuweho. Icya 8 ntekereza ko ni icya 9 gituma dutsindwa, ni icyaha cyo mwibanga. Icyaha cyo mwibanga ni kibi, ni mwene wabo wa bya bindi twavuze kare ku ngingo ya 2 yitwa kubangamira umutima nama. Icyaha cyo mwibanga, iyo umuntu yakoze icyaha cyo mwibanga akagihishira, reka nkubwire inzira nziza yo gukira no kubona umutekano ni ukucyatura. Ubona abantu biherereye akagurupe tugacwe umanza aribyo bari kuvuga, umuntu yagutelefone uti wabona aribyo agiye kumbwira ngo byamenyekanye, ukagenda ukadarukumu kazamba, kandi iyo byatura ukabireka ariho wagubwa neza. Icya 10 baravuze ngo ni ukutigira ku byitegererezo ariko byiza. Hari igihe uhura n'intambara, hari igihe uhura n'ibikugoye, hari n'igihe ugenda ukarwaza, ariko reka nze nkubwire wunteze amatwi. Muri Bibiliya dusomamo abantu Imana yatanze ndetse igaragaza nk'aho ari inshuro, ku buryo gusenga kwacu no kudasenga wagira ngo ipfa kuba ifite abo ngabo biramaze. Ngiye kuba kubwira byanditse mu gitabo cya Daniyeli cya Ezekiyeli, reka mbasome kugira ngo tubumve neza. Ezekiyeli ibice ni 20 cyangwa se ni 14, reka ndebe ko ariho. Nibyo ni ibice 14 umurongo wa 20, haranditse ngo naho Nowa na Daniyeli na Yobu baba bakirimo, ndirahiye ko batagira icyo barokora, ari umukiranutsi cyangwa ari umuhungu cyangwa umukobwa, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa,
ni kuwiteka avuga. Buriya abantu benshi bitwa ba Daniyeli, ariko Daniyeli yanyazwe afite imyaka 16, yarakonwe, nta mwana yigeze abyara ku isi, yatandukanijwe n'ababyeyi abi Babuloni, yahuye n'ibigeragezo bitarimwe kandi bidasanzwe, yahuye n'ibimugoye byatuma zimiza ubugingo bwe no kubaho kwe. Nubwo yatinyaga Imana, ntabwo yatinyaga bene wabo kuko ntibari bazi ngo ari hehe, ariko ibigeragezo yanyuzemo, iyo tubonye 1/200 cy'ibyo Daniyeli yanyuzemo, tubona ko wagira ngo Imana yaradutereranye. Ariko intare yazinyuzemo ntihakana Imana, n'ibindi bitandukanye, iterabwoba n'ibindi bitari bimwe, ngo mu cyimbo cyo korosha gusenga Imana ngo akajya arakuba. Bamubwira ngo bari kuguhiga ngo urugusenga, ati nasengaga 2 nzasenga 6. Yasenga 6 bati baguhize, agasenga 12. Nuko Daniyeli yagiye abikora. Uwo dushaka kuzigiraho k'icyitegererezo cyiza. Uwa kabiri ni Yobu. Iyo arwaye gripe usanga byabaye ibibazo. Yobu yaragiye ararwara, abana be bapfuye, imitungo yashize, kugeza ubwo bamugiraga inama, babonaga ko inama nziza ari kumubwira ngo yiyahure. Reka dusomere no somo riboneka mu gitabo cya Yakobo 5:17. Iri somo tujya turisoma abantu bakibwira yuko byoroshe, ariko birakomeye inshuti mukundwa. Iri jambo rivuze ngo kwigira ku byitegererezo ariko byiza. 5:17. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeze imyaka yabwo. Ibi ngibi abantu tujya tubisoma, ariko ntidusobanukirwe neza intego cyangwa se inzira byanyuzemo. Aya magambo aboneka mu gitabo cyitwa Guhamagarwa kwacu gukomeye. Ndasoma aya magambo numve ko byemera, kugira ngo bitume dusobanukirwa neza n'iri jambo rya Eliya wasenze, kandi tukaba tugomba kumugira icyitegererezo mu masengesho yacu. Ndumva mpageze no guhamagarwa kwacu gukomeye ku ipaje y'133 haratubwira ngo isomo ry'ingenzi tubonera mu bunararibonye bwa Eliya. Igihe yari ku musozi Karumeli ngo yarasenze ari gusaba imvura, maze kwizera kwe gushyirwa mu igeragezwa. Yarageragejwe ngo kugira ngo arebe neza, ngo Imana irebe neza ko icyifuzo cye cyakumvirwa. Noneho amagambo nifuza cyane ngo nuko igihe yasengaga ngo imvura igwe, ngo yabikuze inshuro zigeze muri 6. Nuko handitse muri kino gitabo ngo kugira ngo imvura igwe. Arangije imvura ntiyagwa, kandi yarazi neza ko igomba kugwa. Kugeza ubwo yagiye kwirondora mu mutima we ngo arebe neza ko haba hari icyaha yaba yarakoze cyituma Imana itamwumva. Aranditse ngo à mesure qu'il sondait son cœur, il semblait être de mois en mois, à la fois dans sa propre estimation et aux yeux de Dieu. Il lui semblait qu'il n'était rien et que Dieu était tout. Et lorsqu'il en est arrivé, on peut de renoncer à lui-même, alors qu'il s'accrochait au Sauveur comme sa seule force et sa seule justice. La réponse est venue. Aravuze ngo yagerageje kurondora umutima we, ngo ndetse asanga asa nkaho ntacyo ari cyo. Maze uko yagendaga yigerageza yisuzuma mu maso y'Imana, yasanze ntacyo ari cyo. Noneho amaze kubona ko ntacyo amaze, kandi ko Imana ariyo byose, amaze kwiyanga ku cya giti, amaze kwizirika ku mwami nk'isoko y'imbaraga ze zose no gukiranuka kwe kose, igisubizo cyarabonetse. Maze ngo agiye kuja kubona le serviteur à Paris et dit, umwanuzi ngumugaragu ngo araboneka ngo aramubwira ati, abwira Eliya aramubwira ati, dore mbonye igicu.
voici un petit nuage surgi de la mer comme la mer d'un homme. Ati reba hakurya y'inyanja ndi kubona igicu kimeze nk'ikiganza cy'umuntu. Ariko iyo usenze ngo Eliya yarasenze nuko imvura ihitigwa, utekereza ko yaguye atabanje yakoboka. Yarasenze inshuro 6 zose igisubizo nticyaboneka, kugeza ubwo yaravuze ati burya impamvu ntari gusubizwa hariho ibintu biri gutuma ibisubizo bitaza. Atangira kwirondora ku cyo giti, ari akora cyo bise estimation, ari isuzuma uko yatekereza ati Imana iranyemera, iranyumva, siniba sisambana, siniba singirante. Ariko amaze kubona ko nta cyari cyo, niho igisubizo cyabonetse. Tugomba rero kwiga gusenga, tugasenga nk'abakiranutsi. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umwete, gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro, ariko iyo asenganye umwete. Reka twihute cyane tuje mu gitabo cya Mariko. Hari ijambo nifuza gusoma maze tukimuka imbere. Mariko ibice 14 umurongo wa 38 hari ijambo ntekereza ko rikomeye, naryo riraza kudufasha cyane. Mariko ibice 10 umurongo wa 38 haranditse iri jambo rikomeye cyane rivuga riti, Mariko 10:38 haranditse ngo maze Yesu arababwira ati ntimuzi icyo musaba, mwashobora kunywera ku gikombe nzanyweraho cyangwa kubatizwa umubatizo nzabatizwa? Baramusubiza bati turabishobora. Yesu arababwira ati ko ku gikombe nzanyweraho muzakinyweraho, kandi umubatizo nzabatizwa nawo muzabatizwa namwe, ariko kwicara iburyo bwanjye cyangwa ibumoso sinjye ubigaba, ahubwo ariko kwicara iburyo bwanjye cyangwa ibumoso sinjye ubigaba, ahubwo bibikiwe abo byateguriwe. Ijambo nifuzaga cyane ni ukumenya neza ko birakwiriye ngo umuntu niba yifuza kuzicara iburyo bw'Imana, hariho igikombe tugomba kubanza twanywa, kugira ngo tuzabone igikombe kidushoboza kwicara iburyo bw'Imana. Reka turaza kuhagarukaho gato cyane, dusome na Mariko 14:38. Hariho ijambo ryo gutekerezwaho, haranditse ngo yego mube maso musenge mutajya mu mosha, umutima ni ukunze ariko umubiri ufite intege nke. Iri jambo ritubwira ngo mube maso musenge kugira ngo mutajya mu mosha. Haranditse ngo ntabwo dukwiriye kujya mu mosha tubyijyanyemo, ngo niturangiza tubwire Imana ngo kubera iki waduhanye mu moshya. Cya gitabo cyitwa guhamagarwa kwacu gukomeye, ipaje 132, haranditse ngo ibigeragezo ibishuko bishobora kuboneka hafi yacu twese, nyamara tuzagira umutekano nitutabyirohamo. Hafi yacu hose hariho ibishuko, ngo ariko umutekano wacu tuzawugira bya bishuko nitutabyirohamo. Hepfo aravuze ngo benshi cyane muri twe bajya batsindwa na Satani kubera ko bajya biroha mu bishuko. Hepfo aravuze ngo c'est votre affaire de vous tenir à l'écart de tout le monde et de tout ce qui aura tendance à vous éloigner du devoir et à détourner votre esprit de Dieu. Ni inshingano yacu guhagarara twitaruye isi n'ikintu cyose gifite kamere yo kudutandukanya n'inshingano yacu, cyangwa se kikadutera gutera umugongo umwuka w'Imana. Si obligé d'être dans la société de ceux qui sont méchants, niba duhatiwe kuba mu itsinda ririmo abanyabyaha, vous n'êtes pas obligé d'entrer dans leur mal. Ntabwo bikwiriye ko byange bikure tugomba gufatana na bibi byabo, ou de vous y engager, cyangwa se ngo tubyirarikiremo,
vous pouvez par la prière et observation rester indemne du mal qui se manifeste à votre sujet. Baravuze ngo tugomba gusenga binyure mu masengesho no kumvira Imana, birashoboka yuko twakingirwa ikibi nubwo cyaba kiri kutugabaho ibitero. Bana b'Imana, hari igihe biba ngombwa uri nk'umwitagisu kumva abantu batangiye ibintu runaka ukaba utabacecekesha, ubundi ukaba wagoswe mu nshingano runaka utabona uko ubyikuramo. Icyo gihe niho uzasenga ngo ntuduhane mu bitwoshya. Ariko igihe cyose uzabona kabari ngo ngiyemo ngo ndasenga ngo Imana itampana, nubona abantu ijoro ngo ndigiyemo ngo ndasenga ngo Imana itanyirengagiza, bizagutwara, uzahinduka umuhigo wa Satani. Reka turebe umumaro. Uyu mumaro niwo tugiye kuganaho dusoza. Nabwo turavuga ibintu bigeze muri 6 kubera umwanya dufite. Haranditse ngo ingingo ya mbere, gusenga. Umumaro gusenga ni isoko y'imbaraga n'ubwenge. Igihe cyose usenga, nubwo wawurinjije ite imeze ute, ugasenga ubukwiye ku mutima, wamaze kumenya neza ibituma dutsindwa, humura, uzabona imbaraga, uzabona n'ubwenge. Narasomye mu gitabo kimwe ngo amasengesho asenzwa aricyo ngo ahinduka igihome ngo kirinda n'abana bacu niyo bagiye ku ishuri. Kabiri, gusenga. Umumaro gusenga bihesha amahoro n'umunezero. Gatatu, biduhesha gutsinda Satani. Kane, ibidushoboza kubungabunga isano dufitanye n'Imana. Ibi ngibi byanditse mu gitabo cyitwa Prayer, gusenga, urupapuro rwa 31, ariko hari aho ndaza gusoma. Icya 6, gusenga icyo bimaze ni ikirango cy'abayobokamana. Umuntu wese uyoboka Imana uyumva kandi akayizera, ibimuranga no gusenga. Kubana n'Imana buri munsi, page 22. Reka nsome iyi page yitwa iboneka mu gitabo cy'intekerezo imico n'ubumuntu. Ndasubiramo, isoko y'imbaraga n'ubwenge bihesha amahoro n'umunezero, byanditse mu gitabo cy'umuzingo wa 3, urupapuro rw'105. Ni isoko y'imigisha yose, niyo ngingo ya 3, byanditswe mu gitabo cyitwa guhamagarwa kwacu gukomeye, urupapuro rw'127. Ibidushoboza gutsinda Satani, byanditse mu gitabo cy'intekerezo imico n'ubumuntu, page 23, iyo tugiye kuyasoma. 5, bidushoboza kubungabunga isano dufitanye n'Imana, byanditswe mu gitabo cyitwa gusenga, urupapuro rwa 31. 6, ni ikirango cy'abayobokamana. Reka nsome iyi page 26 maze tuyumve, tugane ku ndunduro. Haranditse ngo, ntekereza ko aya magambo arakomeye, amasengesho azaturinda Satani. Amasengesho asenganywe kwizera ni imbaraga ikomeye ku mukristo, kandi azakubita Satani inshuro. Niyo mpamvu twongorera ko nta mpamvu yo gusenga, yanga izina rya Yesu umurengezi wacu. Kandi iyo twegereye umucunguzi wacu tumaramaje tumusaba ngo aze adufashe, abamarayika ba Satani bafatwa n'ihahamuka. Bitekerezeho kandi ubizirikane, igihe cyose uzasenga uzakubita Satani inshuro. Igihe cyose uzasenga uzatera abadayimoni gufatwa n'ihahamuka. Imana idufashe dusobanukirwe neza n'akamaro k'amasengesho, twere kuzibesha ngo twumve neza ko ntacyo bimaze. Ibi twumvise ibigeza aho tutashobora kubigeza, mu izina rya Yesu, amen.